Kiva. Usubiye inyuma mu mateka usanganirwa n'inkuru z'abagore babaye bihangange. Aha birumvikana ko utaca kure ya Jeanne d'Arc waje kugobotora Ubufaransa mu minwe y'Abongereza mu ntambara y'imyaka ijana, ni nyuma yo guhabwa ubutumwa n'inshingano n'abatagatifu Margaret wa Antiokia hamwe na Misheri. Aha kandi iyo uganye mu bitabo byera usangamo inkuru z'abari nka Esteri na Tabita, abayahudikazi bahagaze bemye imbere y'abanyamahanga bari barajyanye bunyago bwoko bw'Imana. Aba bose ariko ubanza batarusha cyane ubutwari ndabagaho mu rwa Gihanga wemeye kujya gucungura se ku rugerero cyaraziraga ku mwari w'icyo gihe. Ibi ngo byakorwaga ubusanzwe n'abahungu, bityo nawe byasabye ko ihinduranya yigira kaboyi. So I play football since I'm 3 years old. I started in Germany, so natangiye gukina umupira mfite imyaka itatu, nahereye mu Budage, ubu ndi umukorerabushake mu Rwanda mu gihe cy'umwaka. Rero natangiye gukina umupira mfite imyaka itatu, mfite 20 kandi ndacyakina umupira. Nkitangira nakinanaga n'abahungu gusa, hanyuma ngize 16 cyangwa 17 nagiye mu mupira w'abagore. Kaboyi ryavuye kubera nakinaga umupira cyane, babonaga umupira nyine atari abakobwa. Avuga ati nago bamwita Kaboyi, nago bamwita Janine, nabwo ni Kaboyi. Ndavuga ati okay, kuko nyine buri mukinyi afite izina bamwise ry'agasiri, nubura nibyo babonye rinkwiriye. Kandi nabanga wabo ubwo nyine nibyo banye senda ryakira. Kaboyi wa Rayon Sport. Rayon Sport y'abagore. Ubusanzwe mu intangiriro zo kurira ziragora, ndetse ngo imihini mishya itera amabavu. Aba ariko ntago ariko byagenze, aho bari basanzwe barigarurira ruhago y'abagore batunguwe n'uko yajije. Benshi bati nawe yajije nk'iyagatera, wa mutware wenze umukazana na nyirabukwe. Abandi batubanza ari bivejuru, bimwe bikomeje gushyushya imitwe y'abera, bibaza koko niba kuri ino si haba habaho ibiremwa bidasanzwe binarusha ubwenge bene Adamu. Byose bihurira ku kibazo kimwe cyo kwibaza ibanga ikipe yo mu Nzovu yakoresheje ngo yigaranzure abakeba mu gihe gito, kandi ubundi batuvuka hamwe bavuga ko nta mwana usya avoma. Rayon Sport ubwabyo asanzwe ari brande nini, ni brande nini. Bon, ahantu hose ugiye Rayon Sport irazwi, East Africa Rayon Sport irazwi. Rero kuzana ikipe y'abari n'abategarugori tukayihagira izina rya Rayon Sport still byakomeje, ni izina riremereye, niyo mpamvu yakomeje kuvugwa. Ikindi nacyo twahatanye no gushaka abakinnyi beza babandi batsinda ibitego byinshi, kuko no mu cyiciro cya kabiri twari dufise nawe umumeyo Peter, nawe yari afise ibitego byinshi yatuma batuvuga cyane. N'ubu twarazanye abakinnyi beza, duhatana kuzana abakinnyi beza, twarazanye muri Mara yari afise ibitego byinshi mu gihugu iwabo. Tuzana umunyakenya we yarasanzwe dukinira, tukazana Kaboyi nawe yarasanzwe ari top scorer mu Rwanda mu cyiciro cya mbere umwaka uheze, kugira dukomeze ego rya zina rya Rayon Sport rikomeze kuvugwa, ariko nanone tube dufise n'icyo tuvugiraho. Navuga yuko Rayon Sport izina Rayon Sport byonyine iba ari Rayon Sport, nk'uko naje nk'uko abayobozi babimbye Rayon Sport ihora ari Rayon Sport. Uko byagenda kose ntabwo twavuga ngo ni bambye ko atari kuvuga ko ari iby'abagore cyangwa abakobwa. Rayon Sport ari Rayon Sport imwe. Rayon Sport kuriya yubakitse ari iy'abahungu nayo n'abakobwa, ariko bigomba kugenda ariyo nshingano. Nibaza yuko ari iriya pressure abafana, izina ryonyine ryayo rya Rayon Sport riba risobanuye ibintu byinshi. Ibanga ndibaza ari ishyaka, kandi Rayon Sport ni ekipe y'ibikombe kuva mu bagabo, ndetse natwe niyo murongo twagendeyeho, ni ekipe y'ibikombe, niyo ntero, niyo nyikirizo, nibyo duhora dusabwa, ni nayo ntego twari dufite tukiva muri deuxième division, ko uko byagenda kose tugomba gushimisha abakunzi ba Rayon Sport tukagendera mu murongo umwe nk'usanzweho w'abahungu wo gutwara ibikombe. Nicyo cyaduhaye motivation, gahunda twatangiye twishyiramo igikombe kugeza aho bigeze mpaka tugitwaye, niyo gahunda.
cyambere muri Rayon Sport nkuko nakubwiye ko ari umuryango abantu dukunda sport ubundi filozofi yacu ni ugutsinda icyo ni kimwe filozofi yacu ni ugutsinda nitunashye nubwo twashyiraho ikipe yo gukina igisoro twakwifuza gutsinda icyo ni kimwe icya kabiri burya iyo ukoze ikintu ugomba kugikora neza niba ushyizeho ikipe ijya muri shampiyona ihatanira ibikombe yagombye kugitwara tariki ya 8 Nyakanga 2022 wari umunsi nk'iyindi hari kuwa gatanu umunsi mu bitabo byera bivuga ko ari bwo isi yazanye ibifite ubugingo biba mu mazi uwo munsi birumvikana ko ari nawe watoranyijwe ngo hatangazwe uburyo aho amazi ahora ahindurirwa divayi yo mu nzove ariho hagiye gutangirizwa ikipe nshya yari ifite intego nshya icyerekezo gishya imbaraga nshya aha nibwo byemejwe ko Rayon Sport y'abagore ivutse kwishinzwe nyuma y'uko basaza babo bari barimo bigarura imitima ya bene gihanga nibwo byavuzwe ko haje ikipe y'umupira w'amaguru y'abagore izagira icyicaraho nyine mu nzove igatengwa inkunga na kinywaji ikazana intego zo guhinda isura ruhago y'abashiki bacu dukunda ubundi umuryango wa Rayon Sport ni umuryango ushingiye kuri siporo ni ukuvuga twari dufite ikipe imwe y'abagabo ariko mu gitekerezo cya twe twese ari ubuyobozi ari n'abakunzi ni uko twifuzaga no kuzashyiraho n'andi makipe uretse no mu mupira w'amaguru gusa ndetse twifuza no kuzashyiraho cyangwa kuzasubizaho na ekipe ya volleyball yigeze kubaho iza kugenda kubera ubushobozi n'amikoro ndetse na basket twifuza ko tuzayishyiraho urumva rero nk'umuryango wa Rayon Sport ni igitekerezo kitubamo tuzashyiraho n'andi makipe ubu rero twaratekereje dusanga dukwiye gushyiraho ekipe y'abakobwa ikipe y'umupira w'amaguru y'abakobwa kuko nayo nubwo ntibuka imyaka ariko yigeze kuho ntiyatinda ngomba ku gitekerezo cyari kiriho kuva mbere ubu rero tubonye bishoboka dusanga twayishyiraho Rayon Sport yabaye n'abategarugori jewe personnellement ntekereza ndifuza ko uzoyicamwo azoyikinira wese azoyivamwo atari kwa kundi kuvuga ngo gupfa kuyivamwo afise ikintu yakuyemwo gifadika kizomufasha mu buzima bwiwe ikindi naco ndifuza kubona Rayon Sport y'abari n'abategarugori tuza gukina match stade kuzura hamwe hano haturenga twavuga toya next time turaje gusaba Kigali Pele why not Amahoro Stadium tukayuzuza ari ikipe y'abari n'abategarugori Rayon Sport y'abagore yari itangiye yarije nk'uko amategeko yo muri yanzu yobora ruhago nyarwanda bitangaza iyi yagombaga guhera mu cyiciro cya kabiri guhatana n'amakipe asanzwe ari muri iki cyiciro guhiga gukinira ku bibuga bibi gukina amasaha usanzwe yahariwe kugama izuba gusanganirwa n'amakipe yiteresha amaga ku bushake byose yagombaga kubirenga byose yarabirenze ndetse birangira bishyizweho akadomo tariki ya 14 Gicurasi 2023 ubwo iyi kipe yegukanaga shampiyona y'icyiciro cya kabiri yari ikinye ku nshuro ya mbere yaje kugitwara yemwe yagitwara idatsinzwe Rayon Sport nk'uko bivuze naje nyisanga ivuye mu cyiciro cya kabiri ariwo mwaka wa mbere yakinye mu cyiciro cya kabiri itizamuka nasanze ari ikipe isa nk'aho ifite objectif nini kuko aribwo yari ikizamuka ifite n'intego nyinshi nasanze ari ikipe nziza ariko igenda yiyubaka buhoro buhoro nyigeramo twagerageje kwiyubaka dushaka abakinnyi navuga yuko kugeza ubu ngubu ni ikipe nyine ubona isa nk'aho yahise yiadapta muri Premier Division ijya ku rwego rusa nk'aho ari rwiza ruhanganira ibikombe n'andi makipe yarasanzwemo mu cyiciro cya mbere twe ubuzima bwacu bwa buri munsi twibereho nka famiye turahorana kenshi ntago dutandukanye cyane ko turaziranye benshi twagiye dushyira muri Kigali twongera duhura muri Rayon Sport turi nka famiye biradufashe kandi abenshi bamenyereye ibikombe bazi uburyo bwabyo biri mu bintu bidufasha rero kuguma muri mudu nziza no muri mudu y'ibikombe tumeze nka famiye nta mushya usibye wenda abanyakenya dufitemo
n'umunyamari n'umurundi ariko abandi ni ya famiye twakuranye ni generation imwe nabyo biradufasha. Nakunze ikipe, nakinaga mu cyiciro cya gatatu mu Budage, ubu nza hano mu cya mbere, urwego rwenda kuba rumwe. Ikipe ikina neza pe, ndishimye ko ariho ndi gukina. Mu cyiciro cya mbere, burya ngo ahaye kogare yigenza. Maze ntabwo abakiri yayandi umugani wa cyagikeri, aho byasabaga koga amagazi. Imibatizo yakoreraga mu cyiciro cya kabiri, yatangiye kugabanuka. Yari bizi kuri rwakirwa na muke ba Ice Kigali, yayitsinze kabiri kose mbere yo gutera umupira wa mbere mu cyiciro cya mbere. Dore ko haba ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'amahoro ndetse no ku gikombe kiruta ibindi, abanyamujyi babwiraga babashya ko nta rutugu rukura ngo rusombe ijosi. Kandi kakaruta kandi kakamira. Inama zarateranye, ibitekerezo biratangwa, abakinnyi barashakwa, amazina aratekerezwa. Haje guhurizwa kuri rimwe rikomeye. Mukanda Isenga Janine aka Kaboy. Yanjye urugendo rwanjye natangiye gukina football mfite imyaka 10 nyinira muri centre hari academy yakinagamo ko muri centre ndakina kubw'amahirwe dukinira ibigo interscolaire nazo dusohokera ikigo cya Nyagatare umutoza w'igicumbi watozaga ikipe bitaga Tayiga mu cyaka kabiri aravuga ati mwana ndamushaka ubwo nibwo yahise ndihira ishuri ndiga maje kwiga covid biraje bafunga amashuri nibwo bangiye kuyafungura ngarutse urabona igikururo cyazamutse kuko football nayo nyiza ahubwo igikururo cyari gito babonye ko nabaye umukuru none nageze igikururo kirekire ati turagushira mu cyambere ari cyo bitaga inyemera inyemera z'igicumbi namwe nyinamo wose zebyiri kubw'amahirwe y'ibiraje itangira gushaka abakinnyi ibirambonye itanza muri reyo hambere ngo hari umugabo witwaga Pierre Corneille wigeze gutangaza ati a vaincre sans péril en triomphe sans gloire burya mwitsinze ryo hakurushaho yakuruhije bitabaye ibyo ngo byaba ari nko kwikira igitugaseka ntabwo byari byoroshye nyuma y'imikino itari mike ibibuga bigoye nka yasayo mu Kristo yahuriye nayo mu gitabo cy'umugenzi kwiteresha amagambo ibitego bigabanuke guhindurirwa imikino bya hato na hato amahoro yasaye neza ijoro abasifuzi bibazwaho izuba rimena ryatunga gahanga umukino utoroshye wa Ice Kigali inyemera ngo zakaniye byose byaratambutse birasibama byose byarangiye ibyishimo bigeze ku ndondoro byarabaye igikombe cyazamuwe byabaye Rayon Sport y'abagore ku nshuro ya mbere yegukanye igikombe cya shampiyona cya 2023 2024 by'ukuri ntabwo mu kibuga biba byoroshye yari se zikomeye kuko twavugaga ati nidutakaza iyindi kipe yagitwa twashyize imbaraga izo arizo zose kugira ngo igikombe gitangire Rayon Sport none twagitwaye ni ukuvuga ngo Rayon Sport ni ikipe ngari ni ikipe ifite umuryango mugari abafana batubaye hafi baduha imbaraga zabo aho tugiye hose bakadukurikira ni ukuvuga ngo rero baradushyigikiye bari mu bintu byatumye dutwara igikombe ndumva sharenje nayo kubera ko abakinnyi basaga naho bakomeye twabakuyeyo baza muri Rayon Sport kubera ko twari tuzi icyo dushaka niyo mpamvu rero bose bari ahangaha twagitwaye ubwo nyine Ice Kigali yasigaye uko biri kose hazashya ariko twebwe nta mukeba dufite twebwe turashoboye nabyo guhangana twari tuzatsina nk'uko dutwaye igikombe cya Rayon muri Rayon Sport cya mbere na sezi ikurikira tuzabitwara birumvikana twabyakiriye neza kuko bishinga ikipe ikatangira mu cyiciro cya kabiri igatwara igikombe cya shampiyona ikajya mu cyiciro cya mbere igasanga izindi igatwara igikombe ibintu bishimisha kuko icyo wifuza kugeraho icyo mwifuza gukora kiba cyaragiye kigerwaho byaradushimishije.